Tubwire rero ukuntu ukunda umupira. Wo mukuru. Ni ukuri pe. Urawukunda? Wayifannye kuva ryari? Kubwa Rudahigwa. Ubwo Rudahigwa niyo mpamvu waje kuyifana pepe pepe? N'ubu Pepe. Ndacyarimo. Uracyarimo. Mukura abwirwa n'iki ko yakinnye? Ubwirwa n'iki ko Mukura yakinnye? Akaradiyo Gatera yampaye demo. Gatera demo yaguha akaradiyo. Na telefoni yantuze ariko barayintwaye. Abo bantu tuzabakubita. Mukura ukurikije uko uri gukina, arabona uri kwitwara gute? Ariko Yezu we, nari kwitwa umva nize amashuri mu mwaka wa gatatu. Wa gatatu. Ubundi nkajya mbanga agapira, nagera ku cyapa cy'Isave, abana nkabarangaza, abanyeshuri bamanuka nanjye nkamanuka. Kagakinisha kabisa. Wari rutahizamu? Ubwo ati ntacyo nakora ntari kumwe na Nta na kimwe. Ubundi sha, reka nkubwire mwa. Yego. Umupira ndawukunda, ndawukunda imbere y'Imana byose, imbere yacu bavandimwe. Ari Mukura, ukurikije uko uri gukina, ubona ari ikipe yayirusha gutsinda? Ubona ari ikipe yarusha Mukura gutsinda, ukurikije uko iri gukina? Itsindwe cyangwa utsinde. Ariko urayifana. Ni hahandi hamugu. Ndayikunda kugeza gupfa pe. Pe, abantu bajya bavuga ngo Mukura na Rayon, ngo inziza ni iyihe kuri wowe? Ariko sha, mbabarira umbwira ijambo rimwe, ijambo ryerekeye urukundo ariko. Yego, ijambo ryerekeye urukundo ni uko ngukunda, kandi mpora nifuza yuko wajya uhora uza kuri stade ukareba ukuntu ibintu bimeze. Ariko ni kuri niki watanze we? Jyewe nkunda Mukura pe. Kunda Mukura? Niki watanze? Jyewe nkunda Mukura, nkunda Mukura, nkunda Amavubi. Kure n'Amavubi. Hari umukinnyi umwe ujya ubona w'Amavubi ukamumenya? Hari umukinnyi w'Amavubi wabona ukamumenya? Nkunda Rusakara. Rusakara, Rusakara kira Amavubi. Ari he? Rusakara kira Amavubi. Rusakara na Mukura, ninde ukunda kurusha undi? Ari Rusakara? Oya. Mbere nkunda Mukura. Mbere y'ibindi byose. Kandi ngakunda na Rusakara sha. Gakunda na Rusakara. Na Demu. Na Demu. Na Demu. Waguhaye telefone. Ariko ni Ni irihe jambo rimwe wabwiye? Mbabarira umbwire ijambo rimwe, ijambo ryerekeye urukundo ariko. Yezu we, uwinyitazo. Numva ndakwegera humura. Mbabarira, ndakudiha. Ni irihe jambo rimwe wabwira abafana ba Mukura? Ni irihe jambo rimwe wabwira abafana ba Mukura? Abafana ba Mukura nzabagwa hejuru. Okay, reka tujye gufana, twifurize Mukura gutsinda. Reka tujye gufana, ubundi twifurize Mukura Ati gutsinda. Tuzatsinda. Twongere tubatsinde. Tuzatsinda, twongere tubatsinde, yeee, tuzatsinda. Guys, ni Mirage kuri Mirage TV Show. Nk'uko bisanzwe ni mama Mukura turi kumwe, turi kuri stade, turimo turafana, yishimiye itsinzi ndetse n'aho Mukura igeze yitwara neza. Abana b'u Rwanda intsinzi, jye n'abakunda intsinzi mu bice byose intsinzi. Sawa sawa, tukaba turi kumwe na mama Mukura. Mbabwira ijambo rimwe. Ijambo rimwe ni uko ngukunda kandi nzagufasha gukunda Mukura. Ati nzagukunda disi, nzabikwereka. Yego rwose. Ayi, ariko niki watanze mwana wa damu? Suhuza abafana bose ba Mukura, basuhuze, suhuza abafana ba Mukura. Ni ijambo wabwira abafana ba Mukura? Ariko Yezu we, Bikira Mariya Nyir'impuhwe, mbabarira umbwire Yezu wanjye, nzahora mbaririmbira, mbambika amatwi kinye n'akadiho, simbuka by'umugara, abagabo wivuge, babyeyi bavuze impunda he, ni wowe. Ndamurusha mu bwenge ndetse n'ubushishozi, mwambika amata, kenyera akariho, simbuka.